Gerageza. Reka twongere tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza. Twizere ko bameze neza cyane aho muri hagiye hatandukanye muri Afurika ndetse no mu bihugu by'imahanga. Muri abagaciro cyane gatanu kuri gatanu ni Great Maker TV online. Nizere ko ibintu byose mukora mubikora mu mahoro kandi Uwiteka akomeje kugenda abibayoboramo aho muri hose hagiye hatandukanye ku isi nzima muri rusange. Kora subscribe, kora like, comment na share ku biganiro byose tukugezaho umunsi ku munsi kugira ngo bijye bikugeraho mu bambere. Nimba uramaze kubikora reka mubwire ngo uri umuntu w'agaciro nk'uko bisanzwe kandi mumenyereye. Umunsi ku munsi tugomba kubazanira abashyitsi kugira ngo batuganirize ndetse banatubwire byinshi bigiye bitandukanye nk'uko kandi munabireba kuri kamera zacu. Uyu munsi nabwo turi kumwe n'umutumirwa ndi kubona afite gitari ari gukira igitabo gake gake. Turaza kumenya nimba ari umunyamuziki cyangwa se acuranga gusa. Ibyo byose turaza kumenya urugendo rwe kuva akiri muto kugeza uyu munsi, by'umwihariko ku mpamvu tugiye kuganira. Reka mbabwire ngo ikaze muri iki kiganiro, ariko ntangira nanamwakira. Amahoro. Amahoro. Muraho. Amakuru ki? Imeza. Turi mu minsi ya Pasika, reka nizere ko nawe wizihiza Pasika. Pasika nziza. Yego kuri twese. Hanyuma witwa nde? Nitwa Nyagasaza Jean Marie Vianney. Nyagasaza Jean Marie Vianney. Turi kubona ufite gitari mu ntoki. Sinzi nimba uzi kuyicuranga, banza ukoreho gato. Ndagerageza, si cyane ndakiga ariko ndagerageza. Kumurya mwiza wa gitari Nyagasaza Jean Marie Vianney. Reka dutangirire ku mateka ye. Ni mu ntoki. Ikibazo ko gikomera. Mera aho navukiye. Mazina yo nayo mvuka n'undi mu karere ka Huye mu murenge wa Rwaniro. Aho ni naho nize amashuri abanza kagari ka Kamwambi. Hanyuma yisumbuye nyiga i Nyanza n'i Nyamagabe. Hanyuma kaminuza nayize hani Butare n'ubundi hakiba. Bucyo gihe byari bikiri National University of Rwanda batarakora kaminuza imwe. Niho narangirije. Hanyuma ndi umukristo. Umuririmbyi. Navuga ko ndi umuhanzi w'umukristo ariko uririmba ubuzima. Mu buzima rero habamo ibintu byinshi. Muri ibyo natangiye kuririmba mpereye kuri gospel ariko n'ibindi bizagenda biza. Sinzi niba ari cyo nsize wambwira. Reka yenda twinjire mu bijyanye no kuririmba. Mu bijyanye no kuririmba, Jean Marie Vianney yatangiye kuririmba ryari cyangwa se ni ryari yatangiye kubyiyumvamo? Natangiye kuririmba kera. Ndi umwana nahereye muri Sunday school mu itorero rya ADPR. Aririmba muri korali, tukagezaho umuntu akanaririmba wenyine. Impano igenda ikura gutyo. No mu masegonderi tukaririmba mu makorali gutyo kugeza igihe niyumvishemo ko ari ngombwa ko natangira no kuririmba ku giti cyanjye cyenyine. Yes. Iyo umuntu yumvise Sunday school aravuga ati byanze bikunze ahantu bifite aho bihurira na Gikristo. Kubera iki wahisemo kwinjira ariko ukinjira mu makorali cyangwa se mu buryo bwa Gikristo? Ntushake ko impano yawe yenda itangira kuzamukira mu bijyanye na kariyeri sora ariko mu bundi buryo bw'ubundi butumwa, nubwo buze kubitubwira muri rusange. Ariko reka dutangire muri ubwo buryo. Ikintu cyatumye kigukurura mu muryango, hari umuntu waririmbaga usibye ko
izo Sunday school ku bya bindi bijyanye n'ubukristo, ikintu cyatumye kivuga ati reka nanjye ninjire noneho mu buhanzi? navuga ko ari urukundo. Nta muntu yenda wari umunyamwuga mu bijyanye no kuririmba, ariko bashiki banjye nabo bararirimbaga gutyo mu makorari, ariko ubusanzwe ni impano numvaga niyumvamo, nkumva ndabikunda cyane. Ubu rero ntabwo nari kugira ahandi hantu mpera, ubushobozi yenda bwari buke n'ubumenyi muri icyo gihe. Ubwo rero nagombye kurerwa nk'uko umuntu wese arerwa, aho niho narerewe, ndabihatorezwa kandi byangiriye umumaro. N'ikindi gihe niyumvagamo yenda ko nagatangiye kuba naririmba ku giti cyanjye, ariko nkabona ubushobozi ntabwo buraboneka. Ariko ni inzozi nabaga mfite, ubu zirimo ziragenda zisohora zijya mu bikorwa, ndabishimira Imana. Kuririmba ni kimwe no gucuranga ni ikindi, byo gucuranga byo byaje gute? Gucuranga nabyo ni ukubikunda, narabikunze. Ubwo maze kubikunda ngira amahirwe nuzura n'abantu babizi. Abantu babizi rero baranyigishije, banyeretse bikeya, bya bindi ngo nyere amaso yerekwa bike, ibindi nanjye nyine nkirebera, ngafata umwanya munini nkavumbura, haba kuri synthetizer, haba kuri gitari, nkumva, nkafata amasomo kuri YouTube make make, bigenda biza. N'ubu ndakomeje, ntago birarangira. Yes. Iyo wiga wibanda kuzihe ndirimbo, wibanda kuzisanzwe, wibanda ku za gikristo, bimeze bite? Ubusanzwe genda umukunzi wa Karahanyuze. Karahanyuze, karatunyuze, ni nazo ndirimbo nahereyeho niga gitari cyane. Natangiriye ku ndirimbo za Karatunyuze, nkajya nzigiraho. Synthetizer yo nageragezaga gucuranga iz'Imana. Reka tujye kuri Karatunyuze ya mbere wahereyeho. Karatunyuze ya mbere nahereyeho niga ni yitwa Izuba Rirarenze, niyo ndirimbo namenye gucuranga bwa mbere. Twumve kubizi. Kubera iki wahisemo gutangira kuri Karatunyuze? Nuko ariyo yoroha? Oya, ntago ari uko ariyo yoroha, ahubwo irakomera, ariko nukubera ko ariyo nakundaga.
kandi burya iyo wiga ukava no ku bikomeye ugenda ugana niho ubimenya neza. Nahereye rero ku byo nkunda numvaga nanakora nanaririmba ko numva nzahimba n'uturirimbo two muri iyo njyana ya karatunyuze gutyo. Numvaga tundyoheye ariko nkunda ubutumwa bubamo mba numva bufashije cyane. Ninde muhanzi wa karatunyuze ku buryo ushobora kumva igihangano cye cyangwa se waba uri kukisubira mu giciro ukavuga ati wow ibintu ni byiza? Navuga ko ari umwe, navuga nk'uko Masabo yashubije bamubajije ngo akunda iyihe ndirimbo, nanjye mbakunda bose uko bangana, nta kijya njya numva ngo numve ntagikunze. Byose mba numva bigenda, niyo ncuranga mva ku y'umwe nkajya ku y'undi gutyo. Yego. Urwo rugendo rwa muzika ariko n'ubundi rujyana no kwiga gucuranga kuri Nyagasaza Jean Marie Vianney, uyu munsi ageze he? Ntabwo ngeze hejuru, sindi no hasi, ndimo hagati. Aho ndi rero haranshimishije, ariko urumva nk'umuntu urimo hagati ndacyashaka kuzamuka, haracyari byinshi byo kwiga. Yes. Icyo ubona kitarimo cyangwa se utarakora kandi uteganya kuzakora ni nk'iki? Mu gucuranga cyangwa mu kuririmba? Mu kuririmba ndashaka kuzakora amarubumu ari y'amashusho agaragara, aho sindahagera, ndacyari kuri audio. Ubwo nifuza kuririmba nkazamuka kugera ku rwego rwo gukora n'amavideo uko ubushobozi bwagenda buboneka. Uyu munsi kuri wowe umaze kugira ibihangano bingana gutenda kuva watangira kuririmba ku buryo n'umuntu ashobora kuvuga ati igihangano iki n'iki sinarinzi ko ari icyawe, ashaka ko yenda yajyaga cyumva cyangwa se agiye kucyumva bwa mbere, umaze gukora ibihangano bingahe? Ibyo mfite byo ni byinshi, ariko ibyagiye ahagaragara ntabwo ari byinshi. Ubu maze gukora indirimbo imwe yonyine niyo ishobora kuboneka yagiye ahagaragara, n'indi nayo izasohoka vuba muri iki cyumweru. Iyo ngiyo niyo maze gukora ya gospel yitwa Imirimo Yawe. Ubwo abayishaka nyine niyo babona mu buryo bwa audio. Umuntu ashobora guhita atekereza ati kubera iki umuntu watangiye muri Sunday School bikaba bigeze iki gihe afite indirimbo imwe? Impamvu iroroshye ni imwe, ni ubushobozi bukeya. Ngira ngo n'ubu ntiburaboneka, ariko uko buzagenda buboneka byose ni abantu biziyongera. Wabashije kuyishyira he? Indirimbo yanjye iri kuri YouTube, abayishaka niho bayikura kuri channel yanjye, sinzi niba nayibabwira. Yitwa GMV official. Nk'ugiye kwandika engineer na N na G hanyuma GMV official. Ugahita uyibona aho yitwa Imirimo Yawe. Yego. Jean Marie, uhuza ute ubukristo n'ubuhanzi? Ubukristo n'ubuhanzi wabiduhuriza gute? Ni domaine ebyiri zitandukanye, ariko none zifite aho zihurira. Ubuhanzi ushobora guhanga ibintu bigiye bitandukanye, hanyuma ubukristo by'ubwo urumva birajyana no kwemera, ushobora kwemera kandi ukanahanga. Yes. Hanyuma yenda tugana ku musozo, icyo wabwira abadukurikiye by'umwihariko, ashaka kuba n'ikindi kikuri ku mutima ukavuga ati aka kantu abantu bazabona iki kiganiro nyaboneka nabo bazagasigarane mu mutwe, ni iki? Icyo nababwira ni urukundo. Ndabakunda, usanzwe ugiye nkunda abantu kandi mba nifuza ko nanjye bankunda. Icyo nicyo nababwira, hanyuma ngasaba n'ubufasha kugira ngo ibyo bihangano, iyo mpano indimo ifasha abantu. Iyo ndirimbo ndashimira abantu bamaze kuyumva kandi bagiye bambwira ko ari nziza, bambwira ati impano yawe nikomeza ijya imbere, biradufasha. Ubwo rero urumva ibindi byo iriya niyo bumvise, izindi batarumva zo ziraryoshye cyane kuko nanjye ziba zamfashije. Ubwo rero zibafashije nabo byaba ari ibintu byiza cyane.
kugira ngo mbigereho rero sinabigeraho ntabafite, ubwo niteguye ko nzabona uruhare rwabo. wayiducurangiraho iyo ndirimbo sinzi ko yakunda hano kuri gitari, ariko nabaha kapera. Yes. Yitwa imirimo yawe. Reka mfate inanga yanjye ndirimbe mana we, vuga imirimo n'ibitangaza wankoreye, ibyo wankoreye ni byinshi cyane mana we, nahera umuseke utambitse mbivuga, ryarinda rirenga ntarabirangiza mana we, ese ndirimbe kintu kikindi mana we, ineza yawe n'ubuntu bwawe biranyuzuye, nahera umuseke utambitse mbivuga, ryarinda rirenga ntarabirangiza mana we. Ubwo bashaka kuyumva yose bazagenda bayumve aho ngaho nabarangiye. hanyuma Jean Marie Vianney dusoza, ikibazo cya nyuma kiragira kiti iyo ugiye kuva mu rugo urufunguzo urarwitwaza? Nuko utari wacana kamera ngira ngo wanarubonye hano ndushyira mu mwanya rwasaga n'uruncitse, ndarwitwaza. Umuntu wakwifuza kuri gutwaza se utandukanye nawe byakunda? Atandukanye nanjye gute? Atari umusore atari umugabo. Birumvikana, icyo nicyo cyifuzo mfite. Ndacyanasenga ngo uwo muntu aboneke, burya kuboneka ntibiba byoroshye. Ugeze ubigerageza se ubona biragoye kumushaka? Urumva umuntu ugeze muri iyi myaka, umuntu akiga segonderi akayirangiza, akajya kaminuza akayirangiza, ntago wabura kugerageza. Naragerageje ariko nkajya ngenda mbonamo ibintu bidahura nyine, kugeza ubu sindabona umutima wagwaho ngo uvuge uti hano ndumva nyuzwe. Reka nshimire cyane Nyasaza Jean Marie Vianney. Ubwo ushaka nimero ye nyine araca mu gikari kugira ngo tube twayimuhabwa, ndavuga kuri babari cyangwa se abifuza kujya bamutwaza urufunguzo. Wakoze cyane. Murakoze namwe, Imana ibahe umugisha.